Ese wigeze wibaza impamvu iyo utasinziriye neza wumva ubwonko bwawe bumeze nk'ubwazimiye, ukibaza impamvu kwibagirwa byiyongera n'imbaraga zo gutekereza zikagorana? Igitabo kizwi cyane Why We Sleep cya Dr. Matthew Walker, impuguke mpuzamahanga mu by'ubwonko, kigaragaza ko ibitotsi bitadufasha kuruhuka gusa, ahubwo binadufasha cyane mu isuku y'ubwonko bwacu. Muri iki kiganiro uraza kumenya uko ubwonko bwisukura mu gihe usinziriye, impamvu kubura ibitotsi ari ikibazo gikomeye ku buzima bw'imitekerereze ndetse no ku bwenge, unamenye ibyo wakora uyu munsi kugira ngo urinde ubwonko bwawe. Niba ushaka ubwonko bukarishye, kwibuka neza n'ubuzima burambye, komeza wumve iki kiganiro kugeza ku musozo, kandi ntiwibagirwe gukanda like no gusangiza abandi iki kiganiro. Ikaze nanone bakunzi b'utuntu tw'ubwenge. Nk'uko twakomeje kubigaragaza mu biganiro byacu byabanje, umubiri ukenera ibintu bine by'ingenzi kugira ngo ube wumva ko ufite ubuzima bwiza. Ibyo bintu ni amafunguro, isuku, ikiruhuko ndetse n'imyitozo. Ibitotsi rero ni ikintu gikomeye ku buzima bwacu bwa buri munsi, kuko bifasha umubiri inshuro ebyiri, ubwo ndavuga mu kuruhuka ndetse n'isuku y'ubwonko. Uyu munsi turibanda ku buryo ibitotsi bifasha ubwonko bwacu kwisukura binyuze muri sisiteme yitwa Glymphatic system. Reka noneho twinjire muri iyi ngingo mu buryo bwumvikana kandi bufatika. Burya ubwonko bwacu bukora amasaha yose y'umunsi. Iyo dutekereza, iyo tuvuga, iyo twiga cyangwa iyo turimo kwiyumvamo amarangamutima, haba hari imyanda iva mu mikorere ya selile z'ubwonko. Rero ikibazo kiba iki ngiki: ese iyo myanda ijya hehe? Hano niho haza Glymphatic system. Iyi ni sisitemu yihariye ikora nk'umuyoboro w'amazi n'isuku mu bwonko. Ikoresha amazi yitwa cerebrospinal fluid atembera hagati ya selile z'ubwonko, akegeranya imyanda irimo ubumara n'utunyangingo twa amyloid beta. Iyi amyloid beta akaba ari poroteyine, iyo yibumbiye hamwe ishobora guteza indwara z'ubwonko nka Alzheimer. Rero igihe iyi sisiteme ikora neza kurusha ibindi bihe, si ku manywa ahubwo ikora cyane nijoro iyo dusinziriye. Mu gihe cy'ibitotsi byimbitse, ibyitwa deep sleep mu ndimi zo hakurya y'amazi, habaho ikintu gitangaje. Selile z'ubwonko ziragabanuka mu bunini, zigatuma haboneka umwanya munini hagati yazo. Uwo mwanya niwo utuma amazi atembera neza, agasukura imyanda yose yari yibumbiye mu bwonko ku manywa. Mbese neza ni nk'uko umujyi waba ufite imihanda ifunze ku manywa kubera imodoka nyinshi, ariko nijoro igafunguka, noneho za modoka z'isuku zigakora akazi kazo neza. Muri make, iyo utagize ibitotsi byimbitse, iyo mihanda irafungwa, imyanda ikaguma mu bwonko. Ubushakashatsi rero bwerekana ko umuntu usinziriye neza ashobora gukuramo imyanda y'ubwonko inshuro zirenga 2 ugereranyije n'utigeze asinzira. Hari ikindi kintu cy'ingenzi cyane abantu benshi birengagiza, si umubare w'amasaha usinziriye gusa afasha ubwonko, ahubwo n'igihe uryamiraho ni ingenzi cyane. Ubwonko bwacu bukurikiza isaha yihariye ya kamere yitwa circadian rhythm. Iyi saha ituma umubiri umenya igihe cyo gusinziriraho n'icyo kubyukiraho. Nk'uko abashakashatsi bubigaragaza, ibitotsi byimbitse cyangwa deep sleep ikomeye iboneka cyane mu masaha ya mbere y'ijoro. Muri make ni mbere ya saa 6 z'ijoro. Niyo mpamvu rero
kuryama kare hagati ya saa 3 na saa 4 z'ijoro bifasha cyane kugera kuri iyo deep sleep yuzuye kandi ikora neza. Mu masaha ya mbere yo gusinzira ubwonko bwinjira byihuse mu bitotsi byimbitse, ari naho bwa buryo bwavuzwe haruguru bwo gusukura bwitwa Glymphatic system bukora cyane, imyanda y'ubwonko igakurwamo, umubiri n'ubwonko bikisubiza imbaraga. Iyo rero waryamye kare niyo wabyuka kare uba wabonye iyo deep sleep ihagije, ubwonko bukabasha kwisukura, ari nayo ntumbero ya nyamukuru yo gusinzira. Iyo ubwonko butabonye umwanya wo kwisukura mu gusinzira cyangwa kubona ibitotsi, ingaruka zigaragara vuba. Mu kanya gato ukumva brain fog cyangwa kugira urujijo mu bitekerezo, hakabaho kwibagirwa, kudashobora kugira focus cyangwa kwibanda ku gitekerezo runaka, ndetse no gutinda mu gufata ibyemezo. Ariko ikibazo gikomeye kurushaho ni ibikubaho mu gihe kirekire. Kubura ibitotsi karande bifitanye isano no kwiyongera kw'indwara zangiza ubwonko nka Alzheimer, indwara y'ubwonko itera kwibagirwa gukomeye, hakaza Parkinson, indwara y'ubwonko nayo itera gususumira ndetse no kugabanuka k'ubushobozi bwo kwiga no kwibuka. Ibi bisobanura ko buri joro utaryamye neza utaba wimye umubiri wawe kuruhuka gusa, ahubwo uba wananiwe no guha ubwonko bwawe isuku bwari bukeneye. Inkuru nziza gusa nuko ntarirarenga, hari ibyo wakora none bikagufasha guteza imbere isuku y'ubwonko bwawe. Icya mbere ni ukugira gahunda ihamye yo gusinzira, ari byo bivuga kuryama no kubyuka ku masaha amwe buri munsi. Icya kabiri ni ukugabanya urumuri rw'ibikoresho bya digital mbere yo kuryama. Telefone, za mudasobwa, za screen za TV bibangamira cyane kugira ibitotsi byimbitse. Byiyake nibura mbere y'iminota 30 mbere y'uko uryama. Icya gatatu nanone, tegura icyumba cyiza cyo gusinziriramo. Icyumba kigomba kuba gituje, kitarimo ubushyuhe bwinshi cyane kandi kijimye ku buryo bworoshya gusinzira vuba. Nanone mu gutegura kuza kugira ibitotsi byimbitse, wakora mu kagoroba imyitozo ngororamubiri, ukagabanya amakawa arimo za kafeyine n'ibindi birimo za kafeyine nimugoroba na nijoro, ubundi ukita ku mirire myiza. Ibi byose bifasha bwa buryo bwo gusukura ubwonko bwitwa Glymphatic system gukora neza nijoro. Mu gusoza rero twavuga ko ibitotsi atari ukuruhuka gusa, ahubwo ni isuku y'ubwonko ndetse n'uburyo kamere bwo kurinda ubwenge bwawe n'ubuzima bwawe mu gihe kirekire. Iyo usinziriye neza uba urinda kwibagirwa, ukarinda indwara z'ubwonko ndetse ugateza imbere imikorere yawe ya buri munsi, kuko burya umubiri ukoreshwa n'ubwonko. Niba rero iki kiganiro cyagufashije, fata umwanzuro uyu munsi wo guha ibitotsi byawe agaciro bikwiriye. Kanda kuri like unasangiza abandi iki kiganiro. Mu gice cya kabiri cy'iki kiganiro tuzabagezaho akamaro k'inzozi ku bwonko, tunasubize byinshi byibazwa ku nzozi. Ntimuzacikwe. Tugumane rero no mu kiganiro cy'ubutaha. Turabakunda kandi tubifuriza kugira ibihe byiza.